Make yarakubonye aragukunda, wamuhobera? Ati mwana Peter, wewe Igishinwa uri kuvuga neza, tubakubite umwana umujyane. Yego cyane. Ahubwo umva, dore Ubwo ariko nibuka. Ko ntabwo nkamenye nako murakanyigisha. Umva rero umusore nyine ari kuvuga ngo ugiye kuba wihanganyemo gake, uba ugiye yumvikane na sister wawe, nibamara kubyuzuzanya baraza bakwegere twumve amafaranga nyine kugira ngo amujyane. Hajya sister wari wambwiye ngo ni agaki? Ni umukobwa w'iwanyu nyine, mushiki wawe uyu nguyu. Nakabwiye sogokuru urwaye, arambwira ngo ako ngako ngo kera bigiraga munsi y'ibiti, ngo ni gatumbagane, ngo ni umugani w'Ikinyarwanda. Oya, sogokuru wawe ubwo yarwaye mu kabuno ho gatoya. Aha, ahubwo waba wihanganye ukagendaho gato. Ngo Faransa. Ibihe byiza, ariko akamiliyoni kanjye Sawa. nakabona tubona. N'eshatu ambaho sister waza hano tukavugana. Faransa. Sister ari kuvuga ngo muri make yarakubonye aragukunda, wamuhobera? Ukanaryombwira Umushinwa, n'Umushinwa bamwita Cincayi. Ariko ni Umushinwa ku mafaranga uko biri. Ariko mbona agasura Hose ke arakize, ntabwo ntabwo uri kureba nshongoye. Agasura ntabwo ataniye n'ubundi n'Abanyarwanda. Oya, selon Faransa amsan. Aha aravuze ngo iby'isura ntabwo wabyitaho, iyo umuntu afite amafaranga ibindi birikora. Sinshobora kukirigata ikintu nk'iki n'ubwo. Ngo Faransa ok visi Faransa. Aha ari kuvuga ngo Uruntu rusa ni weho muhobere nyine bigaragare, cyangwa se umubwire nimba nawe wamukunze. Turashize. Ubundi nta n'ibyo kuri gusubira mu rugo, murahita mujyana he? Mu Bushinwa. Urabona atari satani. Mu Faransa ngo Faransa. Aha sister ngo ubwo ibintu byo gusubira mu rugo nyine ngo uraba byisagura bubiretse, ngarakize afite amafaranga, ngo nagurirwe ujya kuzana imyenda, muragenda akugurira imyenda Nyabugogo, mukomeze mu Bushinwa. Reka mbwire satani. Tuvugishije ukuri, iki kigabo ni Igishinwa. Ese ubundi sister mugomba mutekereza mubona amahirwe, ubundi ntabwo ibintu turi kuvuga ntabwo ari kubyumva, niba Nta mubwira ni umumetisi. Niba mubwira ngo kagenda ntabwo yabyumva, ubwo turi kuvuga Ikinyarwanda. Ukurikije amagambo ari kuvuga uri kuvuga umuntu ari Umunyarwanda, cyamaze manze byo muri ngofero nibwo urabyumva neza. Si ingofero niyo iri gutuma numva ibyo uri kuvuga. Aha nuko rero uzi amafaranga afite uyu nguyu ni umuduga. Mubaye muri abatekano. Ngamuvugishe mu Kinyarwanda rero karagusubiza. Ni uko yaba atabishaka cyane. Turashize. Reka ngaho reka mubaze wumve, umva sha wa mbwa we, ntabwo yabyumva uwo mukobwa Ni muzima. ukukureba n'ibyihozo. Wowe umukobwa muzima bagutuka ngo uri akagogi ntusubize. Nahita mucinya. Ni ukuri kwa muki ariko wumva ibindi ndamubwira dura François uri kumva yuko ibindi byari kubyumva. Mbese ubu ngiye ko ntazi izo ndimi. Wowe humura, ndi umusemuzi weho. Mbese ubu tuzajya tujya no mu gitanda unsemurire. François amu iya chika chika. Oh, ngo ibyo ntibigire ikibazo, ngo azahita kwigisha nyine ikintu uza Igifaransa, kubera ko nawe azi Igifaransa, muzajya murabiganiraho mu Gifaransa. Kandi yabonye uri umukobwa mwiza, ngo gufata ntabwo azahita aguha abarimu benshi, ngo arakize ntabwo abuze amafaranga. Ahubwo ngo utavuze amagambo menshi wambwira nkamubwira nimba wemeye ko mujya mu Bushinwa. Iya. Ngo mubwire ngo rofiye ngo kugira ngo abyemere. Nta kibazo, turi bujyane, gusa nyine mubwira. Amujyambura amu François ngo ubwo mwagenda mu Bushinwa nta kibazo. Okay, amu mu François amu China. Okay, ya ingo, okay, nta kibazo. Ubwo muraca mu Buyapani muruhuke, kuko mbishima ko yuko avuzemo ngo Japani. Ngo erega ni Umushinwa. Nta kibazo kabisa. Ubwo mwagenda, kubera ko ngewe hari ahantu ngiye kumanza kugobyorera, ndabafata nyine kabisa. Amu François, amu Sankra, amu Kalisalambala. Mba na saa sita utariye, ngo umuntu acara ipfa, arakugurira ibitungagegera n'ibirahamabya, ngo urarya inda iradugira, ngo nta kibazo. Tungagegera se njye tangiye kuzaba ibintu Erega, ariko mbwira mu Gishinwa, ubyumva, ari kumbwira mu Niko kari kubivuga ngo ibitungagegera. Ariko utangiye kugasondeka muhuza amafaranga gafite. Ibitungagegera, njye ndi ingegera. Ariko ibitungagegera n'ibirahamabya wari wajya cyo ku muhanda bagikaranze mu mavuta, amufunansana amusana amuhango. Ah, sister, ngo ntugire n'ikibazo, ngarakugurira ka mucikopa, agakariso k'umutuku, ngo mwagenda nta kibazo. Amusanamana amufansana Sanfra. Okay, ngo Reka mbwire Satani. turahurira mu Bushinwa. Sanfra. I don't want peace.